abakobwa nuko baraturushye ku ruhande rwanjye rero sinkunda ibintu bistressa sinkunda ibintu biruhanyije. Mbere ni Patino. Patino ibyiza mbere ku byiza ari innovative. Ikindi ari supportive nyine arashyigikira abantu. Akadefu nshaka kumuzi katwumva ajya agira ubunebwe kutambaje ku babyeyi banjye ariko ababyeyi kutambaje ku babyeyi banjye aribo bagize uruhare mu kuba mumbona. Kera nari mfite hari restaurant batazi nari mfite ingeso yo kwiba amatelefone nyiri umwana. Nari mfite ingeso yo kwiba amatelefone cyane. Ikihe kintu gihora imbere yawe ariko ntubashe kugifata umwuka. Hora reka nzire ko meze neza nanjye meze neza nko muri kwibona mba nagiye mbazana abantu bagiye batandukanye. Uyu munsi rero nazanye umuntu niwe ari mu banditsi beza ba filme ba comedy mu bakinnyi beza ba filme ba comedy nabonye ari n'umubyinnyi rimwe na rimwe n'ubyina banamwita Nyakso meze neza Nzi fresh hose ngiye meze neza urabibona meze neza ndashima Imana n'abantu bakeye nako n'umuntu umwe ni Piki wenyine. Ariko birumvikana. Ibyo birumvikana. Niwe wenyine nshima. Ibyo kabisa. Wari umeze neza ariko. Meze neza ndashima nanjye Imana. Iragenda gake gake. Uziko Imana ntayibutse. Bivuze ariko urashima Imana n'abantu bake. N'umuntu. Ntacyo. Ubundi Nyakso nk'abantu batakuzi hano kuri Obey TV show. Wavuga Nyakso gute mu magambo 5? Mu magambo 5 nakivuga ne? Uvuga ati Nyakso ninde mu magambo 5? Ni umunyarwanda ingaragu urumva ndise navuga ni iki kunda abantu umwentertainer ibindi ubwo si bine ikindi kimwe subwo nikira umukozi ukora cyane ariko ntabwo nkora cyane by'imbaraga z'umubiri ahubwo nkoresha umutwe cyane. Ubwo si uko gukora by'umubiri nibiye gukora by'imbaraga urumva tuvuge n'urugero nk'ibintu tuba dukora urugero kweditinga. So kweditinga ntabwo neditinga cyane ahubwo wenda nakora iki nakeditinga ibyibanze ibindi nkabiha abandi. Ni urugero nyine ni urugero. Ntabwo mbihuje nanjye uri mu bantu bamaze igihe kinini muri no industry ya cinema. Wewe uri wa muntu watangiye cyane n'ubu si kera cyane ariko na n'ubu uracyabirimo nizemba nirihe banga ukoresha wewe? Ibanga nta banga rirenze kubera ko sinema urumva tuba turimo turi abantu benshi. Ubwo sinema tuba turimo turi abantu benshi banga rero ni ukumenyana n'abantu bake na bake tuzanye tugahura gake. Ni ryo banga ngiye nkoresha kubera ko abantu iyo muhura cyane murashwana gasanga hazamo nyine amatiku ibyo ari byo byose. So ni navuga ko ari ryo banga. Ubwo se nibavuga ngo wabiriyeho waramamaye ubiryaho ntabo mwiganye kuko nge nakumenye ibyo ari byo byose wasoje muri 2021. Ntago nakibuka fresh kereka ngiye mu 2021 kuko mani nigaga muri secondaire nkanya numva ngo umuntu ngo yiga senior 6 kuko cyane niga senior 6 ngo baje ngimuhanga nk'umwana wo muri secondaire ya umustarate. We wabihuza gute? Nabihuzaga nese buri narakoraga nyine kubera ko nakora nigaga nta narigaga nataha ko twataga nimugoroba muri weekend urumva nago twigaga akaba ari bwo wenda nkora ibyo bintu nko nabihuzaga bikaba bigoye ariko gake nyine bigakunda cyane ko nyine buriye n'ibintu iyo ibintu bikugoye birangira utanabizi kajya kubona ukabona ibintu birangiye inshuri rarangiye ugakomeza n'akazi. Ukabihuza no wiga muri secondaire je ntabwo nari nzi ko umuntu ashobora kuba umustar yiga muri secondaire keretse yarasoje. Ntabyo waruzi ni benshi. Uye njewe ukuna byumvaga numvaga ko umuntu abanza akiga agasoza yarangiza akabona kugira. Oyasha ni benshi kabisa ubona bashije uyu barahari ariko ngiye mubona bashije kumenya niwe abandi n'abakera babu bakiririmba aho nanjye nari umwana nabyo nari. N'abari Rigi n'aba King James. Aho nike King James se nawe yamenyekanye yiga. Sibigaga kuri hara Faperugunga. N'aba Christopher. Ntago nayimbizwe ko nawe yigaga muri secondaire. We ntago byakugoraga nko ku ishuri kuba wajya ku ishuri umuntu abantu bose bagushungereye Nyakso kuko muri kiragiye wari umeze neza.
ikigo nigagaho rero nigaga iyo twinjiraga mu kigo twabaga twese turi abanyeshuri ntago wazanaga iby'ubusitari ngo iki yego nyine abantu ntago babura kuba bakuzi cyane cyane nk'abana bashya babaga baje ku kigo ntago baburaga kuba bagushungera ngo iki ariko nyine ni party nyine ni journey y'umuntu uzwi ni journey y'umuntu uzwi umuntu wese nyine abantu baragushungera bakifuza kuba bakureba nyine byabaga ariko nyine ntago byabaga ari cyane ko nje nigaga mu banyamujyi bifunga nyine ukuntu ninde wako inspire kugira ngo uvuge ati ngiye mpisemo comedy ase sinespire n'ubukene narinzi ngo wenda niga imibereye itari myiza cyane yanyispiye na umuntu we nta muntu hari ariko mfite agiye mbireberaho bo na abanyamerika nago wenda abantu babazi cyane nibo nagiye mbireberaho ndavuga nanjye ibintu nabigerageza buriya natangiye entertainment mbyina byo kubyina ama video nyinshi kuri Facebook ariko mbona ninjya kubishyira kuri YouTube ko ariho natagitingaga amafaranga ndavuga ninjya kubishyira kuri YouTube bazanira ama copyright kubyina indirimbo z'abandi niki zasaba ko njya nikora izanjye kuko izanjye bizanga ibintu byinshi nibwo nese njya muri comedy rero urubizi ko banatera copyright ushobora kuba ari warateguye umushinga kuko rega nariga bimenye vuba nje narigaga nari mbizi of course ninde wakubonyemo none impano bwa mbere avuga ati Nyakso impano urabishoboye bikomeza se nindera ntago namwibuka impano nje nayibonyemo ariko si ni impano nje narabikoze abantu barabikunda nine kuko natangiye mbikora kira ku mbuga nkoranyambaga ama views yagenda yiyongera aho ngize 500 yabaga ari menshi aho ngize 1000 kugenda nzamuka gutyo abantu rero babikundiye rimwe tubona ko ibintu bikunzwe cyo navuga Gasuku se byaje bite ko nyine bavuga ngo niwe wakuzamuye niwe uri mu bana yirereye gutyo Kasuku twarakoranye muri ma campaign nagiye nkorana nayo kuko nakoranye na Freemax nakoranye na Defocus Kasuku nawe twarakoranye kuri YouTube channel yiwe niwe wakuzamuye se anzamura njyana niwe watuye hari ukuntu umuntu avuga ati njewe uyu nguyu naramwiremeye ntuze hapi nagari wanzamuye mu magambo make nagari ntagari wapi ubwo wowe mwese wo kuzamuye ni narizamuye njewe ndetse ninde wanyandikira narizamuye nije kunzamura nta bihari narizamuye njewe n'Imana n'abavandimwe twakoranaga ahubwo Kasuku nawe ari mu bagize urugendo rwanjye nawe afite itafari yashyizeho ariko ntabwo bakuza abantu awanzamuye nje narizamuye hano uzamura undirega ahubwo Imana n'impano ye yimuzamura nta uzamura undi ahubwo murakorana ukamufasha mu rugendo rwo kuzamuka wenda ahubwo nta muntu uzamura umuntu nese ibintu wize ibyo ari byo byose ntabwo wize ubuvanganzo se ntabwo aribwo wize iki muri secondaire wize PCB wize PCB ubihuza gute se no kuba umwanditsi kuko ushaka uri mu bantu bavugwa mu banditsi beza pe buriya se ntabwo byapfa guhura ibyo nabyo ni by'amasomo bisanzwe ni by'amasomo bisanzwe nabivuyemo nyine ubyararangiye ntabwo nigeze mbikomeza so ntabwo byo bihuye na comedy ntabwo bihuye na comedy ni by'amasomo bisanzwe ko of course urumva umuntu wese yiga atazi ngo bizagenda bite iyo rero uri kwiga akazamo ikindi kigwa amafaranga nicyo ukurikira no kuki se utakomeje uhita uvuga ntabwo wagiye byari byose ntabwo baragiye kwiga PCB uvuga ati wenda nza umuganga nzabi kuki utari ibyo wahise ukomeza uhita wikomereza comedy mbere na mbere comedy niyo yamamaga amafaranga kandi ngewe n'ubundi kwiga nkeka ko kwiga uriga kugira ngo mbere na mbere kugira umenye jijuke ariko ubibyaza umusaruro bigutunge bikuremo imibereho kubikuramo imibereho rero nari nabibonye muri comedy ntago nari gukomeza ibyo kwiga cyane ko kwigaho nari nsigaye amanota atari meza kubera comedy nakoraga comedy igihe kinini kwiga ntago amanota yari akiri meza so rero kandi bira bintu by'ubuganga bisaba amanota kuba ufite amanota meza nyine ntago bigeze bakumanika na rimwe mu kigo watsinzwe bamanika oya ariko ubwo niba baranamanitse sinabimenye kuko ntabwo najyaga gake ahubwo urumva ikibi cyo kuba umusitari ukiri oya ntabwo ari kuvuga ngo ni iby'ubusitari ntabwo ari kuvuga ngo wabaga wagiye mu kazi we wabaga wagiye gukina ukibagirwa ishuri ntabwo ari kuryibagirwa ahubwo urabalansinga ukareba igifite akamaro kubera ko iryo shuri nintakora ntabwo nzaryishyura ko nariyishyuriraga wewe wize secondaire wishyurira narishyurira
kabisa ko numva watangiye gufata inshingano kera. Ni ibisanzwe ariko nibyo bigezweho. Eh. Ahubwo nawe mujene udukurikiye yari bigushobokeye wakishyura nta cyiza nkabyo karuhura ababyeyi ko baba barakwishyura igihe kinini. Wewe ndumva waratangiye gufata inshingano kera. Ubu ngubu uzagushaka kabisa akora haryo isingo cyangwa ufite umuntu. Ufite umukunzi. Biriya nibyo umukobwa ajya mbona kumvuga nibyo murakundana. Narinzi ngo n'udutwiko tumwe tw'abantu ba sinema. Nje sinjya mbiba ibyo ngibyo. Ibyo ngibyo mbona nta mumaro ngiye. Wewe uvuga iki noneho kuri movie nka kuri amakupure akundana agahita atangira akabana n'abantu batarashakana? Ikibazo se abantu bose bari bakuru umuntu wese agomba guhitamo inzira ashaka. Njyewe numva nta kibazo mugomba mwabana mutabana nta kibazo kabisa. Kuba bwebwe ibibaha amahoro n'umubano wanyu bikawukomeza, ibyo nibyo bya mbere. Ibindi byose ntago wakita ku by'abantu. Iyo mutandukanye se ubwo umukobwa arongera akajya ahandi agiye abana na buri wese bakundanye, ubwo byazarangira bite? Byazarangira wenda ubwo abonye abana cyamubuze burundu. Ikibazo ese ari ikibazo azengurutse ingo zingahe? Ega ntago umuntu avuka yandikiwe ngo uzazenguruka ingo zingahe. Aho utabona amahoro urahava. Kuko abantu niko bimeze no mu kazi tuba dutata chance. Ukavuga ati wenda muziki motari niba bidakunze moze hano gutyo. No kuvuga ngo urukundo narwo rusigaye rigerageza, ni nko kujya kwipima umwenda mu isoko. Urukundo nukugerageza n'ubundi ariko kugerageza aho bikunze ukaguma. Bikunze ukaguma kabisa. Hanyuma ibyo ari byose imihanda urayikurikirana. Ibiri kuba akenshi Muyango si umuzi. Ndamuzi yego. Ntawe ngiye kubaza mu Muyango ngo bimeze gutya ngo bigiye wapi. Yego. Muyango urabona nawe habanje gutyo uko nguko kubana mbere gusezerana nyuma barongera bati ngo nibwo byanze noneho barasezeranye. Ubwo rero we muri wewe ni icyo washyigikira cyane ni iki? Ni ukuba umuntu kubana n'umuntu basezeranye nibyo ubona bisenya cyangwa kuba batarasezeranye nibyo bigira, nibyo biha urukundo nyine nka kuri turabanye tutarasezerana nta gushwana guhari, ariko dusezeranye gushwana nibwo kubonetse. Njye nabivuga rero mu buryo bubiri ko mbibona. Ingo buriya baba bazi ibyo bapfa kandi nta rugo rwubakwa nk'urundi. Bo rero sinzi wenda situation exact ukuntu yagenze, ariko mwasezerana mutasezerana iyo abantu babana ntago babura ibyo bapfa. Mwari igihe mupfa ikintu kwiyunga bikanga, kuko ntago ari cyambere muba mupfuye. Kwiyunga bikanga muvuga ati byiza reka dutandukane. Ubwo rero iyo mubise mwarasezeranye bijya mu buryo bw'amategeko mu divorce n'iki. Iyo mutasezeranye ibyo biba byoroshye no gutandukana bisanzwe. So rero nkeka ko ntago navuga nk'ingo zitasezeranye ngo nizo zitandukana cyane cyangwa iki. Abantu bose baratandukana, ahubwo nuko basezeranye buriya bimenyekana cyane kuko byivangamo n'amafamiye n'iki. Ugasanga ama divorce ahubwo hari abavuga ngo umuntu yasezeranye afite ikimurengere, yatasezeranye ngo arihangana akagenda gake nabyo ariko nabyo byazamo. yasezeranye agenda gake yirinda gusenya. Nabyo byazamo kabisa. Ubona ari ko namwe aho ngo mudashaka kurongora muvuze gukora ubukwe. Gukora ubukwe abahungu si ubwo ndimo ntago ndimo. Banagira ngo ashaka ko atazi Ikinyarwanda cyinshi ngane. Ntago piraga ari ibyo ukora ubukwe mu gihe cya nyacyo. Ukora ubukwe mu gihe cya mbere n'umubano n'urukundo iyo ruri hagati y'abantu. Ibindi birizana. Ubukwe bwo ni ikintu cyo kwitondera gukora mu gihe cya nyacyo, ntago ari ikintu cyo kuvanga ugiye gukira. Uwo urabura nk'igihe kingana iki? Ntago nyizi ariko nyine mu gihe cya nyacyo ngiye nzabukora. Gusa ntago nzi igihe. Reka twinjire muri kariyeri yawe muri sinema n'ubundi n'ukunda kuba. Ubundi buriya na comedy nabyo buriya iba ari sinema kandi. We ikintu nshaka uri umudirector, nturi umudirector, hari izo directing. Kuki akenshi muri za comedy zawe nta nkunda kubonamo abakobwa nk'uko abandi babakoresha? Yego. Nk'uko Pikija bakoresha. We kuki nakunda kubona ukoresha abakobwa? Ariko wenda sinzi wenda igihe uvuze, ariko muri iyi minsi turabakoresha cyane benshi. Ariko mbere mbona nubwo ari benshi ugereranyije mugari n'abandi. Abakobwa nuko baraturushye
ku ruhande rwanjye rero sinkunda ibintu bistressa, sinkunda ibintu biruhanyije. Baraturushya kenshi, icyo gisobanuro cyihuse nahita nguhereza. Ariko iyo bishoboka turakorana, aho bidashoboka tukabireka. Abakobwa rero impamvu niyo ngiyo, kubera ko igihe cyabo kiba kigoye, kuvuga gukorera ku gihe biba bigoye. Si n'abakobwa gusa ariko nuko aribo bigaragaraho cyane. Cya kigoye rero ugasanga uri kubagabanya kugira batakwica amaproje. Icyo navuga kabisa. Ubu bakobwa barakurushyana ko nabivuga ko barushya abantu bose. Ngakenshi nanone namwe aba director ngo namwe murushya abakobwa mubasaba. Tubasaba iki? Tubasaba ko turyamana ngo mubaka imibiri yabo. Ngo nicyo kiguzi, ngo nicyo kiguzi, ngo nicyo gishoro. Niba hari aho byagaragaye ubwo ni ikosa ryaba, ariko ni isi yose, ahantu hose ruswa ishingiye ku gitsina irasabwa. Ariko ntago kuvuga ngo naba director kandi nawe bagusabye ugatanga, urumva hari ikibazo ku bantu babiri. Hari ikibazo ku bantu babiri. Ikintu kwa uri umwana. Nta kibazo. Oya ntago nshyigikiye ruswa ishingiye ku gitsina, ariko nyine uwo mukobwa ufite indangagaciro zawe. Hari n'igihe n'ibyo ngibyo bavuga ngo aba director babasaba, hari n'igihe umukobwa we aza ko ngiye hari nk'abamaye ofa bakambwira ati wowe nshyiramo gutya nanjye ndaguhereza, wakaza akabikwisabira nyine kubera ko yumva wenda atiyizeye cyangwa se bitewe n'icyo ashaka, cyangwa uko gukora ibyo aba director babamenyereje nyine umwana ahita yumva ko nicyo nta kindi. Ntago ari byo babamenyereje, ahubwo we buri wese afite ukuntu yinjira mu bintu. Niba avuga ati ngende natari gutanga umubiri wanjye, bibaho. Hari n'igihe abakobwa baza akabikwisabira. Icyo navuga kabisa. Ngiyo byanze ngo ntimumukinisha. Iyo byanze? Ngiyo kwimye ngo ntumukinisha. Nyine ngo ntago ushyira muri projet yawe. Iyo kwimye ze. Bo uretse ko wenda ntazi ngo nge ntago byari byambaho. Ariko numva ko ibyo ari byo byose buriya ikintu gituma atanagukinisha nuko nyine abafite cya gise bakavuga ati umuntu naza muri projet yanjye yaranyimye ashobora kuzambona gutyo. Nkeka ko ariyo mpamvu nyine. Ubwo nuko nguko. Ni iki wavuga ku bantu nk'abantu mu bantu wagiye uzamura? Ni iki kigushimisha cyane? Abantu twagiye dufatanya ngira ngo nazamuye. Abo mwafatanyije. Kinshimisha cyane ni iterambere ryabo. Nabo bakaba barimo barakorera ibiceri, biteza imbere, bateza imbere n'imiryango yabo. Nicyo kinshimisha mu magambo make. Filime zawe ko tutakiri kuzibona cyane? Zirahari. Akenshi zo nabonye ko ari comedy ngo za filime filime twabaye duhagaritseho gato. Pikije amafaranga yaramushira nyine washoragamo. Gira ikintu uvuga kuri Pikije kuko amumaranye igihe pe. Pikije n'umukoboyi wanjye. Tumaranye igihe kabisa. Pikije n'umukoboyi wanjye kabisa. Twabanye nta mafaranga tubana hari. So rero nkeka ko tuzabana no mu yandi menshi ari rwo rugendo turimo. Nirwo rugendo turimo kuko ntago twakora dusubira inyuma, turi gutera imbere nyine. Kandi buriya iyo abantu batera imbere hari abagenda batandukana, ariko amafaranga ntago bakwiye gutandukanya abantu kuko iyo mufatanyije bwo mukora menshi. Abantu bakomeza kuvuga ati Nyakso wenda ntago wakivugwa cyane. Nyakso harimo we na Patino barazimye, yego sibyo, ariko nyine hari ababivuga ntago ari ubwa mbere byumvise. Ibyo ari byo byose nkitangira comedy bwa mbere ntago naba mvugwa kimwe nuko nguko, kubera ko buri muntu wese agira igihe cye. Kandi igihe cyawe hari icyo bita trending. None iyi ndirimbo yishyize trending bivuze ngo ako kanya niyo ikunzwe, ariko si ukuvuga ngo niziri munsi nimbi zitari trending. So rero ibyo byose trending y'umuntu ntago yahora 100%. Ntago byashoboka. Umuntu agira igihe cye bita muri prime yiwe ari on top. Ubwo rero iyo haza abandi nabo ugomba kubaha umwanya. Ariko ntabwo uba ubishaka kuko nta muntu ujya wishimira kuva kuri trend. Ntabwo uba ubishaka, ahubwo ni ibintu byikora. Niba mbere naravugwaga kuko abantu nari mushya mu matwi yabo nyine, naravugwaga gutyo, akaba hari batsutsure, akaba hari bansabi, abo ngabo nabo bagomba kugenda bakavuga. So niba bavaho nawe hazaza n'abandi gutyo dusimburanwa, ariko ntibivuze ko umuntu abagikora nyine ni ugufatanya n'abandi tu.
Fame ni iki kintu cya mbere yakubangamiyeho, ni n'iki kindi yaguhaye? Mbo Fame yampaye abantu mbere na mbere, impa n'amafaranga. Nicyo cya mbere. Ikindi cyambangamiyeho Fame muri yabangamiye ishuri ryanjye, kandi nakundaga ishuri. Nakundaga ishuri kabisa, ariko yarabibangamiye. Academic performance wapi kabisa. Nakirimo. Wari umuswa mu ishuri? Wari uringana? Ntago urumva, ntago nari kujya kwiga PCB ndi umuswa. Nta nubwo bapfa kuyiguha muri RD. No muri RD kabyo ntago bishoboka. Nari umuhanga, ahubwo nyine icyo yambangamiye nicyo nakubwiye, yabangamiye academic performance yanjye n'ishuri ryanjye. Kandi ngiye inzozi zanjye zari kwiga excellinga mu by'amashuri, ariko urumva Fame ntago nari kubihuza ngo ayo manota nyagire. Nicyo yambangamiye ibindi, ariko yampaye ibirenze byabangamiye. Cyo navuga. Ikintu kiguha abantu n'amafaranga se urumva atari ikintu kiza. Dani nanone ntumuzi nawe? Ndamuzi, w'umuhanzi. Nawe imihanda akenshi ibiri kumuvugaho ntago bizi. By'umugore we ngo kwihakana umwana, kutagira byongeye byagarutse n'ubundi. Ni mu byongeye n'undi yongera ajya. Ntago nayimbize ko nabyumvishe n'ubundi. Yego. Ubundi uvuga kuki ku muntu utamenya inshingano ze? Simvuze Dani, ntago ari we mvuze ku bandi bagabo. Wenda ashobora kutamwihakana ariko atamenya inshingano nyine nk'umupapa, nk'umugabo. Ibyo ngibyo ni ubugwari mbere na mbere. Ko kwihakana umwana wawe uri shuka ari uwawe, ari n'igihe n'ababihakana avuga ati ngewe ndaranga ndi shuka ari uwanjye gutya na gutya. Ariko uri shuka ari uwo kamwihakana ni ubugwari. Mpamvu ari ubugwari ni ukubera ko uwo mwana bazakura, kandi nawe isi yajya kukwihakana byari nyine nawe utekereza, nujya kwihakana umwana utekereza nawe papa yaba yakwihakana. Ibyo ngibyo byatanga n'igisubizo cyoroshye. Ni ubugwari mbese. Ubugwari nicyo navuga, utitaye ku by'iki uvuga ngo nta bushobozi ntaki, ariko kwihakana umwana n'ubugwari, cyangwa kutuza inshingano nk'umubyeyi ni ubugwari. Hanyuma se ababizana ku mihanda byo none niba byangiye inyuma bakabizana ku mihanda byo, kuko nkaho uri umusitari nawe ejo bundi nutera inda tuzabimenya. Ari ushobora kuyitera ukabyanga, umukobwa ati shaburetse ndajya gukora ikiganiro. Ariko gutera inda nta kibazo kirimo. Kuyitera ukayihakana, yani n'igihe unabyemera ko wayiteye nturere. Yanjye ibyo ngibyo ntago nabikora, ariko nanabikoze iyo uri public figure ibintu byawe byose bita bijya hanze. Bita bijya hanze, nta nubwo kuvuga ngo kubizana ku mbuga, ariko ariwe wabyizaniye biba ari bibi. Hari ibintu ukwiye gushyira ku mbuga, hari n'ibyo udakwiye gushyira ku mbuga. Ariko buri muntu wese ahitamo uko ayobora ubuzima bwe. Nkuko hari umuntu ushobora gufata umugore utwite agafata amafoto akayapostinga, undi akavuga ati sina posting umugore wanjye atwite. Buri wese ahitamo uko ayobora ubuzima bwe, cyangwa nuko udakora ibigize icyaha. Ibindi byose buri wese ahitamo uko ayobora ubuzima bwe. Ubutinganyi se wo buvugaho iki? Ubutinganyi ni umwanda. Ubu ntabwo ufite ko umukunzi wawe bazamugutwara? Ubutinganyi ni umwanda biriya to. Ntabwo ufite ubwoba ko abakobwa bazagukorana? Ntabwo bamfite. Ntabwo bamfite. Kandi binabaye ibintu byose turi ku isi, ibintu byose ubiteganya, you move on, irizo ririzi nyine ubwo byabaye. Ntabwo birakuba ngo umuhungu aguterete. Ese yigize umunyamakuru mane? Nese abari kukumva? Babamwo. Umukobwa mutwaye. Kandi neshora. Ngawe usanze nk'ubusheri wawe ugasanga icyana kimumereye nabi. Umukobwa nyine by'aba lesbienne byantungura, urumva byantungura, ariko nyine ntabwo birakonga umuhungu agutereta akugigira avuga ati ntabwo nshika. Ntabwo birambaho. Ntabwo birambaho rwose. Amahirwe bibaho se, ariko nibyo bibaho no mu maklabu, ahantu haba hari abatinga nyine no muri iminsi bireze cyane. Gusa njye ntabwo birambaho. Ntabwo birambaho njyewe. Ugira amahirwe rero we niba bitarakubaho. Ngira amahirwe se ubundi yangira iki? Yantereta ambwira ntibikunda, none se agufashe ku ngufu se, harabo ngo bafata ku ngufu nawe ngira ku ngufu batahana bakabadroga bakagira uko ibyo ngibyo nyine na accident nk'ibindi, nta ruhare waba bigizemo, na accident nk'iyindi. Wakiyambaza amategeko nyine, ariko nyine
hari ukujya kwiyambaza amategeko umuntu atariho kubera ko nyine nk'ibyo bintu umuntu abigukoreye reaction hari abantu baba bashyira mu mutwe ariko kandi nanjye nkeka ko icyo gihe reaction nagira itaba ari nziza ku buryo nshobora kwiyambaza amategeko umuntu atariho havuyemo sinema hakavamo no kubyina ni iki kindi kintu Nyakuso yakora ikindi yakora no gukora uretse ko uretse ko nabikora ariko nabishobora ariko ntabwo mbikora wigeze wibaho naribye kera nari mfite hari restaurant abantu batazi nari mfite ingeso yo kwiba amatelefone nyiri umwana nari mfite ingeso yo kwiba amatelefone cyane abashyitsi bakadusura nkiba mu baturanyi gutyo ariko nshimira Imana ko iyo ngeso nayicitseho wari ufite nk'imyaka ingahe isuku ntabwo nayibuka ariko nari muto kubera ko impamvu urumva nari muto kereka ngiye kugereranya nkabaza buriya ababyeyi nabo babyibuka urumva mbere twari dutuye mu hafi hano kuri ADPR ruguru ariko urumva mbere yuko tuhatura twari dutuye kuri Mazi ahantu bita kuri Restoration Church urumva rero nabikoze tugiva handi mbere urumva ni kera kabisa ntabwo birakubaho ngo ujye ukunde nk'umukobwa akwangira avuga ati ibyo byose uri kunyina comedy byambayeho ariko byari ku mbuga icyo gihe nari namenyekanye ubundi njyewe buriya nariye indobo 3 njyewe zitubwiye nariye indobo 3 njyewe mu buzima bwanjye imwe ntaramenyekana izindi 2 naramenyekanye bakagukatira gutya kabisa imwe nigaga muri segonderi urumva imwe nigaga muri segonderi muri Troncome Inyanza yego izindi ni ku mbuga nyine yaramenyekanye hari igihe noneho utakijya ngo approaching umuntu kareba ku ifoto kamwandikira uranarenze uhuraga n'abantu ku mbuga mise ku mbuga ahubwo sibyo bigezweho urukundo rwo ku mbuga urarwemera wewe kuba umuntu twahura ku mbuga tugakundana ubwo si umukunda koko umukunda nyine umukunzi utese kandi erega nubwo ubizi ko ari umuntu cyangwa atari umuntu hari igihe nonse hari igihe nk'umuntu akubwira ati wenda afata iji akakubwira ati testinga ukavuga ati ariko njye iji ntabwo ndayinywa ukayitestinga ariko ugahita wumvira ryoshye ubutaha ukajya ugenda ujya no kuyigura kuko nyine ibintu urumva so rero ku mbuga ahubwo niyo bisigaye biri hubwo cyane n'amakupure menshi ari kubakirwa ku mbuga hanyuma atari no kuvuga ngo ku mbuga neza mwego mwahuriye ku mbuga ariko none ntari no mu gihugu ari hanze uri mu Rwanda long distance relationship iyo iragoye iyo ngiyo kabisa iyo ngiyo uza ahantu yashoboka iyo harimo amafaranga nibwo yoroha ariko hatarimo amafaranga biragoye urumva kuko umuntu ko kwihanganira udahari uririya mukamara imyaka 2 muvugana gusa biragoye kabisa ariko iyo tuvuga niba ari umusore uri hanze akagira gutya avuga ati sheri fata akajana gutya aravuga ati umuntu ntago naba mutegereje ntago naba nkoze ubusa naba nkoze ikintu cyanyaki niyo mpamvu kenshi ishoboka ariko hatarimo amafaranga biragoye nta niyo nzi nge nose ubundi bwo tutavuze ngo wenda iyo hanze iyo mu Rwanda irashoboka gukundana n'umuntu nta kintu mumariye na kimwe nta kintu mumariye hari ukuntu bavuga ngo umuhungu udafite amafaranga ngo ntagaterete weho ubivuga ute ubu nako ubifata ute umuhungu udafite ahubwo yaba afite make nose wabayeho gukire kuri wabayeho gutosana amafaranga hari umuntu udakora waba aho yicaye cyo koza yitwa kawo udakora ubukorakora ngo ni iki none sugara hari abatunzwe no kuvuga ko ahubwo ndaba afite make yaba afite make ahubwo erega ari no kuyafite utabasha kuyatanga nabyo rero abo turi kuvuga ngo ni wa wundi unayatanga abakobwa bikundira wa wundi umenye no gufata inshinga nibyo ariko nibyo gusa rurashoboka ariko ruba rufite garanti nyine ntago ruba ruzaramba ntago ruba ruzaramba kuko umuntu mu buzima akeneye umuntu umwitaho kandi mechanism y'ubuzima ukuntu imeze umugabo ni provider nyine nubwo umugore nawe ashobora gusapotinga ugasanga cyane rimwe na rimwe n'umugore niwe provider ariko mechanism y'ubuzima en general umugabo niwe provider ku muntu cyane none yari na muto abona ko nta terambere cyangwa se ntago uri kumwitaho nyine kandi n'abantu baba ari benshi baba bamurambariza cyangwa n'iki ntihandi usanga nyine abantu bashwanye
aba turiya muhungu yari umukene. ni ukuvuga ngo urabishyigikira ibyo bintu byo kuvuga ngo niba udafite amafaranga witereta. Ndabishyigikiye, umwana w'abandi ugiye kumwicisha inzara. Ndabishyigikiye. Nose ugiye kuba papa we? Ntabwo ugiye kuba papa we, ariko ubu ugiye kuba byose by'ahubwo birenze. None se muri biriya ntuzikwanitse ngo azasiga ababyeyi asange? Nose mwamwaye abarega bataraho umugore wawe, ari girlfriend wawe. Ibyo ngibyo rega biriya byinuzo by'isezerano byo kubana cyangwa by'amategeko ni ibishimangira umubano wanyu, noneho bikaba binazwi nyine nkuko buriya muntu tubana gutya, tuvuge n'urugero ntabwo uciye inyuma tutarashyingira ngo nta tegeko ryaba ari imana, ariko twarashyingira mu buryo bwemewe n'amategeko kuko tuba twarimenyekanisha mu mategeko ko turi umugore n'umugabo, hari itegeko riba ari imana. So rero abantu bo iyo babanye mbere na mbere kubyemeza, ubundi kubyemeranya, gukundana kuba umwihaye nyine, kuba umwihaye ukavuga uti ariko ndi kuvuga urukundo ruri seriye, atari rwa rukundo rwo kuryamana mugakomeza byirari, kuvuga urukundo ruri seriye. Ubwo rero ugomba kumuprovidinga mu bushobozi bwawe nyine, nawe ababibona, ukamuprovidinga ibishoboka bidashoboka, nawe ababibona nyine, cyane ko twese ntabwo twaremewe kubaho neza. Mu abakene batariho ntabwo abakire bakitwa bakire. Ni sasa nibyo ariko. Hanyuma ibintu bijya bikunda byagiye bivuga ngo Aisha ngo waramuteretaga, ngo Aisha mwarakundanaga, ubundi koko nibyo na Aisha mwarakundanaga? Ntabwo ari ibyo, ahubwo ni kwa kundi nyine abantu iyo bakorana narratives ziba nyinshi kandi wese atangaza amakuru yiwe yumva aryoheye amatwi y'abantu. Ntabwo twakundanye nkuko babivuga, turakundana mushiki na musaza, turakorana, tumanye n'igihe kinini. Ari mu bakobwa baje muri boro yacu, muri groupe yacu kera. Ni umwana mwiza kabisa. Patina mwigeze mushwanaho? Gushwana gute? Hari ukuntu abantu bavuga ngo Nyakso na Patina wenda kuba uko abantu batababona bakavuga ko mwashwanye, ko ari nkunda kubona boro nyinshi muri kumwe, ariko hari abavuga ati bigeze bashwanaho. Wapi kabisa. Rega bura ntago washwana n'umuntu. Ngenyeka ko byo kuvuga ngo gushwana n'umuntu abantu no gutumwanya, kubera ko umuntu muba mwarahuye ahubwo wenda mwatandukana, ariko gushwana ni handi uvuga ngo abantu batukanye barwanye. Gutandukana byo ni ibintu bibaho mu buzima, n'abantu bavukana piswe yasubaze batandukanye ni nimanga none. Ubwo rero abantu mwahuye gutya imihanda ni ibintu bisanzwe, ahubwo wenda habaye hagapoze aragenda akora ibintu bye, nanjye nsigara mu byanjye, tugira aho turongera dukora iki, turakorana. Ariko ntago ari kuvuga ngo gushwana wapi. Ni ikihe kintu cyakuvuzweho kikaguca intege, cyashaka kuvuzweho kikaguca intege ukumva nyine fame ukumva ntukikunze? Ni kera, reka twumve hari ibintu byagiye bimvugwaho byo ni byinshi. Tubwiremo nka bibiri. Tuvuge nk'urugero mfungirwa i Burundi, ibintu byamvuzweho ibyo bavugaga byari ukuri, narafunzwe, ariko uko babivugaga n'icyabiteye nyine noneho bikavugwa na ba bantu dusanzwe tuziranye gutya, nabonye ko ntawe umuntu atashakiraho views. Abo nanjye ninjya mu biganiro nzabakora inkuru ushanga. Nawe uzakora ibiganiro? Ndi umu YouTuber, sinshatse nabikora. Nawe ukicara ukitereka? Nshatse nabikora rwose. Nshatse nabikora rwose. Bisaba iki? Nta kintu bisaba. Icyo nicyo kintu icyo ni icyambere, cya kabiri nicyo nicyo navuga kikiza, ibindi ntago binkoraho cyane. Ibindi ntago binkoraho cyane, bavuga byinshi, n'igihugu giskwandika ngo napfuye, urumva. Akora umuntu yanditse ko napfuye, yabyanditse mu gitondo, nimugoroba bahita bamfunga, urumva bashaka ko yaranteye umwaka uramuniga. Yabyanditse kuri Facebook, bahita banjyana, urumva rero bana. Ahubwo twebwe ukuntu wabanje no kujya twumva ko amakuru yavugaga n'abantu banakuzi, nyine nicyo kibabaje nje ari kubeshya, si wabizamuye cyane ra, nicyo kibabaje nyine urumva.
ngo perezida ngo yavuze ati reka turi gushutinga twebwe. Ni za kajuganye zo mu biganiro ziba zibaraguza zica izina ry'umuntu. Ntabwo ngiye kubavuga mu mazina ariko bariyise. Hari borori waratangiye bayita ngo Kimana we. Yiki ya seri? Oya. Filime. Ni ibiganiro wakundaga gukora. Twabikoze rimwe bitaga Ndinde. Ego. Twabikoze rimwe mwaka urangiye kugira ngo abavandimwe tuganire ku rugendo rwabo, ariko umuntu ari igihe umwaka ugize twabitekerezaho na pikije tukareba ko twakongera tukabikora, biba birimo ubutumwa buzima. Ari pikije ni ushutinga. Mwarabanye kabisa. Reka twikomeze mu bindi bibazo byo kuruhura ubwonko. Ubusari nta kindi kintu harandi matsiko wewe burana byo kuruhura ubwonko, ahubwo ni ibyo kuburushya. Oya no kuruhura kuko nyakso umuntu wize PCB ntabwo byamunanira. Ngiye kumbaza se neza. Nkanjye warize. Ngaho mbwira tugendera. Nkuraho uruhu sindire ahubwo nkurize. Unkuraho wewe. Unkuraho uruhu. Icyo kiroroshye ni igitunguru icyo ngicyo. Icyo kiroroshye. Ntababwiye. Umuntu wize PCB ntabwo Komeza. Uretse. Kanzende. Ndarasa ariko sinica. Ndarasa ariko sinica. Oya ntabwo yahita bimenya. Oya wapi nabyo mu Cyongereza. Niba ikibazo kiri mu Cyongereza se oya kiri mu Kinyarwanda. Ntabwo nzi Icyongereza. Oya wapi man udahora ahita bimenya. Arabimenya. Shana ukunaniza ubwo. Uri kireke ma aho umuntu wize. Nubwo washyira mu Cyongereza ndumva bigoye. Ndarasa ariko sinica. Izuba. Tujye wapi? Aseka sinica. I shoot but I don't kill. I shoot but I don't kill. I shoot but I don't kill. Kandi ubwo nuko numisha bivuze ngo ntakiyamenya. Ntacyo namenya. Aho nanjye shaho ashaka icyo ndemeye kabisa. Icyo ndemeye. Abantu bagisubiza. Kabisa. Ari mu Kinyarwanda ariko izuba ryaba ari byo. Ari mu Kinyarwanda ndarasa ariko sinica. Ari mu Kinyarwanda byaba ari byo. Kandi mu Kinyarwanda kamera ntago irasa. Kamera ntago irasa. Mu Cyongereza ni ikihe kintu gihora imbere yawe ariko ntubashe kugifata? Ikihe kintu gihora imbere yawe ariko ntubashe kugifata? Umwuka se wawufata? Umwuka gihora imbere yawe ariko ntubashe kugifata. Igicucu. Nusi igicucu gihora imbere yawe ntabwo uragenda kiri inyuma yawe. Ndegenda nsubiza gihora imbere yawe ariko ntubashe kugifata. Gihora imbere yawe ariko utabasha gufata. Gihora imbere yawe utabasha gufata. Senikira igihe. Igihe buragihora imbere. Igihe se gihora imbere. Ariko yize PCB kabisa. Gihora imbere utabasha gufata. Ni ikintu. Nuko babajije ngo ni cye kintu gihora imbere yawe ariko utabasha gufata. Gushyushya gihora imbere yawe cyaki cyo noneho kirananiye pe. Cyo ndemeye. Subiriza. Future yawe. Si igihe? Sinabivuze. Ni igihe. Future mu Kinyarwanda gute? Ninjye kuvuga ahazaza ariko
numva igihe nyine kw'igihe ntago cyose ntago nibyo ariko nibyo komeza icyanyuma ndaguruka nta mababa nkarira nta maso ngira. Ndaguruka nta mababa nkarira nta maso ndaguruka nta mababa nkarira nta maso ngira. Nyamara Nyankisa ni umuhanga. Nta mababa ndaguruka nta mababa nkarira nta maso. Guruka nta mababa nkarira gusa twumva guruka nta mababa kabigoye nguruka nta mababa nkarira nta maso ngira. Nguruka nta mababa kari insazi twumve baye. Nose ko wakwiga shimi ukiga biology ukiga physique aho uziko baniga mate man mate bayongeyemo ibirimo ngiyo yanyemeje kuko urumva si inyamaswa shaka ngaho nsubiriza doreba hejuru reko ko nta gihari hejuru subwo ni iki ngaho byari bigoranye kabisa. wari watekereje iki? Unatekereza mu nyamaswa ariko nkasanga inyamaswa nyinshi zimababa zirayafite amaso zirayafite nkavugane hano n'insazi. Ubaye inyamaswa niye nyamaswa wahitamo kubaye bagwitishemo ngo ube inyamaswa nihe nyamaswa wabaye? Inyamaswa naba yose twumva naba ari inyamaswa numvishe ngo ibaho igihe kinini imyaka 12,000 ngo niyo ntaba yitwa ngwiki ariko naba akanyamasyo cyabibaye. ngiye kugira abantu mwagiye mukorana bajye umbwira ibintu bibiri byabo byiza bakundira na defo yabo imwe. Defo yabo imwe twagiye wa mbere ni Patino. Patino ibyiza byiza ari innovative ikindi ari supportive nyine arashyigikira abantu. Ikibi amadefo rero araza kugenda ngora kubera ko ntabwo umuntu akora defo Nyankisa mwarabaye oya yese chana nyu supporting negativity ariko nawe ntabwo igomba kuba positivity byiza by'umuntu ibi ubwo urajya uvuga bibiri byiza na kimwe kitari cyiza yego ni kibe gikabi akadefo nshaka kuba muzi katwumva ajya agira ubunebwe ajya agira ubunebwe kabisa. Uwo ni Patino. Uwa kabiri Kiramani. Kira ariko hari ibiri bugende bisa ari supportive kandi akunda abantu. Defo ya Kiramani biranikira oya ntabunebwe Kiramani agunda kuvuga ibintu bitaraba agunda kuvuga ibintu bitaraba kandi mere n'ibyo n'isi turimo ntago abantu ari beza n'isi turimo ntago abantu ari beza kubabwira imishinga yawe ufite. Aisha navuga ko akunda gushyigikira abantu. ikindi ariyubaha. Defo buriya ni iyera. Defo nawe agira ubunebwe.
agira ubunebwe. Hasigaye batatu. Mbwira nari. Ni bane natega hasigaye ubwo hasigaye banahubwo. Twagiye undi Regis. Regis kiza cya Regis yakora icyo ari cyose akabaho. Azi kwikura muri situation zigoye. Ikindi kintu azi gufatirana amahirwe. Defo Regis uranihira. Defo Regis. Regis arabeshye. Icyo ngicyo. Hari wa muntu bamwitanga iki? Semuhanuka cyangwa Muhanuka? Semuhanuka ni se. Abeshya nka se. Ariko ubwo umuhungu yitwaga Muhanuka. Cyangwa ise ni Muhanuka abwo yise Muhanuka. Ubwo we ninde? Sha umwe muri abo ngaho nyine wabeshyaga cyane kabisa. Undi Zaba Miss Call. Zaba tekereza imishinga minini. Kandi akunda abantu nyine ari supportive. Defo ye buriya niyera. Defo ye ni yese buriya defo yera. Ni sans defo. Oya nta muntu wabura defo ahubwo nuko urareba ukavuga si wowe biragoye. Buriya kereka ari nk'umuhungu uri kuvuga abakobwa cyangwa abakobwa bavuga abahungu nibo wenda byakora ariko nk'abahungu se nta kintu tuba turapfa. Zaba agira confidence agakabye ku buryo ashobora kwizeza ibintu ugasanga ntibikunze. Cyangwa azabagira confidence agakabye. Over confidence ni defo. Ni defo kabisa. Twagiye hasigaye ubwo babiri. Hasigaye babiri he? Linda uyu wa Zaba nyine. Linda ubwo mbere kubyiza. Linda rero kubera ko tutazinanye cyane tutagiye tunahura kenshi. Urumva ngewe ntabwo namenye wenda gusa ngewe navuga ibyo namubonyeho. Nawe ni umuntu wihangana. Kandi igishoboka arakikubwira ikidashoboka kikubwira. Izo ni karite. Ngo rero defo se unaba. Defo se ubwo ni yera. Linda ariko kubahiriza igihe bishobora kuba bimugora. Ariko ubwo mbivuze nyine kuko ntabwo twahuye cyane ngo wenda mbe mbizi cyane ariko muri make nibyo. Wanyuma ni Pikiji. Ntuza ibyiza. Bibiri byiza na defo yimwe. Ibyiza nuko akora cyane. Nuko akora cyane kandi atekereza gukora cyane mbere na mbere. Noneho watekereza imishinga ukayitekereza uyishyira mu bikorwa. Hari abantu bafite imishinga mu mutwe udashyira mu bikorwa kandi iyo utekereje ikintu wagikora kikanga ariko wagikoze ntayitinya itarungurutse. Gusa defo yaba ari yera. Defo ndumva ntayo. Nako yabuse yabura. Nyine ndibonda rega nakubwiye ngo hari ibintu wavugira kuri kamera n'ibyo utajya. Oya no ariko hari utudefo tubatana. Kandi ikindi rega buri abantu ntago bapfa. Abantu bapfa bihari ibintu bapfa mwana. Defo biba bigoye. Nyine n'ibintu nagiye mvuga wabyumvisha. Se Pikiji defo yaba ari yera. Katwumve. Cyo kurakara vuba. Cyo kurakara vuba. Nibyo iyo ni defo. Ishaka iyo yonyine kabisa. Arakara vuba. Weho se ni igiki wiyiziho bibiri byiza wiyiziho abantu bakubwira na kimwe kiba. Ibyo niyiziho rero nuko nihangana kandi ibishoboka nanjye ndabikora. Nuvuga ngo ndihangana ariko ibishoboka ndabikora. Ndagerageza nyine ibishoboka ndabikora. Defo rero defo nanjye kubahiriza igihe bijya bingora. Nayo yaba defo kubahiriza igihe bijya bingora. Ariko by'igihe kuko igihe bahere bambwira ngo saa 3 ngo saa 4 ngo noneho ngo oya wapi twavuganye isaha imwe kandi nanagutanze. Kandi Pikiji musobanura impamvu twagiye twimura amasaha nuko hari indi gahunda dushaka kutadukomerezamo. Nibyo ngibyo. Ibyo ngibyo kabisa. Ubwo ni iki wabwira nk'umuntu ushaka kuza muri no industry ya cinema. Umuntu ushaka kuyizamo rero ni karibu. Imyanya iracyahari abantu baracyari bakeya.
ni bakeya ugereranije n'izindi uri kuvuga gutyo ugeze nka za Nigeria cyangwa ahandi baracyari bake pe, imyanya kiracyagize umuntu afungura channel ukwezi kumwe abiri akaba ari trend. So imyanya iracyahari rero abantu baze, ariko nyine uzufitemo purpose uvuga ati nanje gushakamo amafaranga azashaka izina nyuma, cyanje gushaka izina azashaka amafaranga nyuma, ibyo ni ibintu bitandukanye. Ubwo rero uzuza icyo ushaka, ariko iyo ufite impano birigaragaza, biranikora, ntumenye n'ukuntu bigenze. Yego. Ni iki noneho, ni ihe nama wagira urubyiruko? Inama nagira urubyiruko, inama nagira urubyiruko ni ugukura amaboko mu mufuka bagakora, kubera ko ubukene ni bubi kandi ibintu byose turi gusabwa amafaranga. Ubwo rero bagerageza amafaranga bayashaka, kuko ubuzima ni amafaranga nyine. Nicyo nababwira byoroshye. Ni icyo wavuga ku mukunzi wawe? Kimwe dusoza, nicyo tugiye gusorezaho. Icyo namuvuga hose nta kindi namuvuga uretse kumwifuriza iterambere n'umugisha. Si byo byoroshye se? Kutambaje ku babyeyi banjye. Ariko ababyeyi kutambaje ku babyeyi banjye aribo bagize uruhare mu kuba mumbona. Ngababwiye vuga ku babyeyi bawe. Ababyeyi banjye nabo ndabashimira, nabo ndabifuriza umugisha muri rusange, ntabwo najya kurondogora. Nabo ndabifuriza umugisha. Nawe mbaza kuri wowe. Nawe ndagushimiye bana. Ndagushimiye kuri channel yanyu kwa mwanyakire kabisa. Ubutaha tuzashaka ahantu dusohokera tuganire, turi no kurya kandi. Unambwira ukuntu umuntu w'umustar ashyira couple hanze burama mbona bigoye. Ntago yabigoye. Rero se ko kuri izi mbuga nubwo utayishyira hanze abantu babishaka bakabicukumbura kabishyira hanze. Nkabihakana. Ntago watwika inzu ngo uyishe umwotsi. Keretse ku munsi wo. Kereka mudafite n'ahantu mujya, mudafite ne ibyo byo gukundana nk'abajura se cyane kutari proud. Nta mpamvu. Kereka wende wirirwa mu kazi, ariko mwebwe uyu munsi mwagiye ku gapisine ubwo harabone ku kabiyari inshuti muhorana si gufasha hano muryamanye. Biragoye twebwe n'ibintu tuba tubamo biragoye, ariko igihe usanga wanabyivugiye nawe bigucitse, biragoye cyane rwose. Ubwo ndagushimiye cyane ko wabaje. Namwe mwakoze kunyakira kabisa kuri channel bayita Obey TV show. Wowe niwe Obey? Reka ngiye ni Baby Nessa. Baby Nessa? Okay. Baby Nessa nawe ndagushimiye, na PKG organize ibi bintu bikaba byagiye mu buryo. Nawe ndamushimiye kabisa, kandi courage, uriya hagora gutangira. Ako se PKG bari kubitangira, PKG yafashe ahubwo ibiganiro yatinze kubijyamo. Niwe muntu ngo wariyenga amafaranga ngo yaca no ngatarayikoraho. Ndabashimira mwabanye natwe mu kiganiro, nkwibutsa ko tuba turi kumwe na Gacuti All in One Tech, no hantu honyine wakura ibikoresho byiza kandi byizewe bya electronique, bitari bya electronique. Buri gikoresho cyose wakibariza muri Gacuti All in One Tech. Ni Rwanda rwo kwa Makuza munsi ya parking ya Beka, kandi ni ku Kiranguzo. Dusubire ubutaha, ndabakunda. Ni Baby Nessa.